Imodoka y'ironenge tugenda. Allo, nyine uretse turaje, turi kuza, namwe mube murategura ibintu neza. Twabyibutse, turaje turabizanye. Sawa sawa. Okay, mwarangije kubitegura se? Nta kibazo. Turi nimwe mwarangije kubitegura, nta kibazo. Noneho turi mu nzira natwe, turimo turaza. Kandi sawa, ubwo ni ukwihangana. Mumu man. How do we hear of this? Bite mwa byiza wa mujene we? Si byabaye wabimenye. Ibihe si mwarabukunguzi nawe ko ndakintarizwaga nacyo. Yapfuye. Musi ninde wapfuye mwara? Hasi ubwo butuye bw'umudugudu utamuzi mwa? Ninde se? Mavi. Hey. Yo disi yari inshuti yawe. Iri inshuti yanjye mwe twakoranaga ku kazi. Jyaga mbabona mutambukana hano muri karitsiye mwikatisa mwerera. None yapfuye. Ariko nta kundi. Mugiye kumushyingura. Tugiye kumushyingura. Ariko si mugani. Simve. Ariko kubwo ari abakesi bajya bakarabye neza iyo bamaze gushyingura abantu. Kubera iki se ibyo bintu bivuze? Ndavuga kurya. Ntabwo barya. So aretse ntabwo niba ndakugoye. Oya, ntabwo nabikunda. Ariko ntacyo bitwaye, ntari ubwo wakikomereza. Ntari. Ntari ubwo turi kumwe. Bapfa kunyereka ahantu bagiye kumushingura. Mavi apfuye kano kanya, Mavi arapfuye kuko bagiye kumuhamba mw'iki gikuta, njye nta nubwo ndabyemera noneho Mavi. Mavi kugira apfuye bamuhambe mw'iki gikuta, njye ntabyemera. Babona agaciro umunsi buri umuntu umwica, nanjye ndamuhiga, ndamushaka kandi ndamubona. Mavi apfuye wa mama mw'iki gikondo, njyewe ntabwo nakemera kuba mama mw'iki gikondo. Kino gikondo, njyewe iki gikondo bamushakira isanduku y'amakaro, bamushakire, ntibamushyiraho amabuye, ntibamushyiraho amabuye, njye nta nubwo ndabyemera nunu, njye nta nubwo ndabyemera njyewe. Yajya buriya Mavi umuntu unamwishe ndamuhiga, nanjye ndatanga amafaranga ari kumubona. Nuwashaka yakihanagura n'aka gahinda umuntu akakareka, ariko aka agahinda yagashize gahindura ku muntu itumbi. Bere bashoyize ibintu. Mr. Imeze ute? Kandi siko ndiko nukurira cyane wacyanganya. Ngewe ikintu kibabaje, ngo yapfuye mbari, noneho apfa, amaze gupfa arapfa, nuko none reba hano nk'iki kigunda bariho bagiye kumushyingura. Iki kigunda ari wewe muri iki kigunda, kandi bakamaze kunyica buriya, nanjye buriya nimushake mukora isanduku ibiri muduhambira rimwe, kuko Mavi uko apfuye. Buriya ntanabikubwira, ntabikubwira byose. Ese yamani ko nabitse ko mwambwiye ko ibintu uko byarangiye, none ngaba ndi gusanga wa mupiki wono bari hehe ko batakura? Aba amapikisi, amapiki ariho bagiye guhavamo iki gikunda, baguhavamo. Abantu Baguhavamo. Amasaha yageze, urumva, kandi njye mba nifitiye. Rero ntanababwiye bapfe, iki gikunda ntabwo bakiguhavamo, ari wawe iki gikunda bakiguhavamo mbaraso nawe, iki gikunda bakuwe bakiguhavamo. Ariko iyo wapfuye uba wapfuye. Kuva bose ikintu kimubabaje Niba wapfuye ni uko bagiye kumuhamba ngo muri iki gihe. Isi y'ubundi ari ikibazo, yapfuye n'ubundi. Ariko nimumushyiramo iki kigunda, mushyiramo n'amakaro, none si mushyiremo z'amakaro n'imbaho z'amakaro zose muzishyiremo. Ese ubwo icyo ushakaho ni amakaro gusa? None mwamuhamba mw'iki kigunda gisana nabi, nawe akajya ahantu habi, urukuva mavi n'ukuntu twamukundaga. Ese undi si yapfuye? Reka tumushingure ibintu birangire tugende. Mushingure agire iruhuko ridashiraho. Ariko muramuhambisha amakaro. Turamuhambisha amabuye aho cyangwa se? Amabuye ariho bagakurundaho amabuye, wakumva unezerewe wapfuye? Yapfuye. Wapfuye bagakurundaho amabuye, wakumva unezerewe? Buriya roho ye yagiye mu ijuru. Iyo wajya mu ijuru bakaguhamba mw'iki kigunda, ndibagushyiraho amakaro, ndago nta nuko n'umutima ndigwagira n'ikuzimu. Ahubwo niba bimeze gutyo, reka ndumize ikamyo y'ibirahuri abe aribyo tumugereka niba dushaka. Niba nawe rata misitamani. Iyo bagiye kumushyingura aha ngaha. Buriya nkaho uje kugira utaha ko abantu ntapfuye n'ubwenge bwanyu, sinakubwiye ngo ntuzahane aho ntuzumvaga ugura umuceri urawukanda wenyine, ubura turawukandana. Imiceri si murazijya gute? Si neza gusa ugira Hano ahantu urahaje kwiga. Umunwa wawe ngo ndawukwihana wamanje kuwufata mu mugongo. Bande bande, ndakubaza. Wanyine ukamucunga umunwa wawe. Aha mwongeye kwirirwaho, murakoze kuba mwese mwitabiriye umuhango twatangira igikorwa cyo gushinga umuvandimwe wacu Sonia. Umuvandimwe ntabwo yitwa Sonia, yitwa Mavi. Sonia Mavi. Oya. Bitewe uko nyine tukiri umwana twakundaga kumwita nyine Sonia. Olivier Mavi. Yakuriye muri Uganda. Jean Pierre Mavi. Rega nawe mba nacanganye n'agahinda kenshi. Ntabwo yakuriye ino, yigiye Uganda, nuko bamubyariye ino Uganda, niyo aba yaraje ino mu Nyine kiruhuko. bitewe n'agahinda kenshi, mureke dutangize iki gikorwa turi niba twagira vuba tukajya kurya. Urimo satanisha. Gutangiza igikorwa wari nganda, waje kurya cyangwa waje kwifatanya n'abantu bagize ibibazo? Niyo mpamvu ko waje kurya ngone n'ungozana amasuka utangire ucukure hano hantu. Salamu alaikum wa Isuka njye ncukure. Ibintu birimo ubwana bubi rero. Kure naje kwifatanya nabo. Ibaha power, ibaha imbaraga. Bapfa kunyereka aho bagiye kumushingura. Gusa ninde wapfuye mwara? Ese ubwo butuye bw'umudugudu utamuzi mwa? Ninde se? Mavi. Yo, this inshuti yawe. Inshuti yanjye imwe twakoranaga ku kazi kamwe. Njyaga mbabona mutambukana hano muri karitsiye mwikatisa mwerera. None yapfuye. Mugiye kumushyingura? Tugiye kumushyingura. Ko si mugani kuko ari abakesi bajya bakarabye neza iyo bamaze gushyingura abantu. Kubera iki se ibyo bintu bivuze? Ndavuga kurya. Ntabwo barya. So cyangwa werekeza niba ndakugoye. Oya, ntabwo nabikunda. Ko ntacyo bitwaye, ntari wakikomereza ariko turi. They never show you say people. Kure naje kwifatanya nabo.